reka guhangana n'abantu hangana na ugawe ico wanyanzwe nico kurikiranweho icubuze nico binjiriyeho mucuwo watanze ni wowe watanze icuho cyawe isuzume Yesu ashimwe cyane kadusoma ahantu babiri tuze kuvuga umwanya Imana iza kuduha ntabwo tuyiharira kaba uranguye ariko kandi tuyima nk'aho tutawuhawe turahagarara hagati y'izo zombi turasoma igitabo cy'itangiriro dusoreze mu butumwa bwiza kuko bwanditswe na Matayo itangiriro ni 15:12 igitabo cy'itangiriro 15:12 soma mu izina rya Yesu wabambwe akanazuka ku kirengarenga Aburamu asinzira ubuticura ubwoba butewe n'umwijima w'icuraburindi buramufata Uwiteka abwira Aburamu ati menye neza yuko urubyaro rwawe ruzaba abashyitsi mu gihugu kitari cyabwo bazakorera abaho nabo bazababaza imyaka 400 dusubiremo ku kirengarenga Aburamu asinzira ubuticura ubwoba butewe n'umwijima w'icuraburindi buramufata Uwiteka abwira Aburamu ati menye neza yuko urubyaro rwawe ruzaba abashyitsi mu gihugu kitari cyabwo bakazakorera abaho nabo bakazababaza imyaka 400 ubutumwa bwiza kuko bwanditswe na Matayo 26:41 kasoma aho ngaho ubutumwa bwiza kuko bwanditswe na Matayo Matayo 26:41 mube maso musenge mutajya mu moshya umutima ari ukunze ari ku mubiri ufite intege nke Seigneur nous te louons ce soir pour cette meilleure opportunité je me présente devant toi comme un être tout à fait humble avec toute une grande humilité je crois avec toute assurance que tu dois m'utiliser comme un esprit capable de faire quelque chose ce soir Personnellement, je dois réussir là où j'allais complètement échouer. Avec ton honneur, avec ton opportunité, surtout avec ta spiritualité, je dois travailler l'ensemble afin que je puisse traduire ce que tu voudras que je puisse dire à ce public. Je suis en train de démolir avec toute fermeté spirituelle tout ce qui devrait nous compromettre encore une fois de plus. Je dois détruire des fois combre. Tout mouvement humain ou satanique qui s'introduira devant moi afin que tu puisses ravitailler ce public devant moi. Je suis sûr que tu dois le faire pour ton compte et pas pour le mien. Je lance un cri d'alarme afin que même le monde le plus enténébré soit au courant de ce que nous sommes en train de pratiquer maintenant. Je lance un cri d'alarme afin que tu m'entendes. Je ne t'oblige pas de le faire, mais je formule une demande humble, mais qui n'est pas stagnante. Je lance une alerte contre Satan avec toutes les forces qui lui restent encore interconnectées. Je suis en train de démolir à travers cette prière tout ce qui devrait s'opposer à ce que je dirais dans mon katikaïmane. Je suis sûr et certain que tu dois m'utiliser parce que je suis bon, non? Un homme ne méritait même pas d'être appelé celui-là, mais à cause de ta crucifixion et surtout de ta résurrection. Je suis capable de dire ce que tu voudras. Au nom de Jésus-Christ, nous t'avons ainsi prié, Seigneur, et nous t'applaudissons. Bien, sachez-moi, Chahane, nous avons dit que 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 nous avons dit ariko kandi sindi bufate muto cyane kaho nta uhawe ndagira ngo ibyo zombi turaza gukora balance tubihuze tureke kuraza abantu aha ariko tureke kubasezerana nanone ntacyo tuvuze ndashima Imana y'Aburahamu na Isaka na Yakobo impaye n'umwanya wo kongera kuba hano ndashima Imana ku mukozi w'Imana Aaron uretse kuba turi no murimo w'Imana twigiye no ku kigo kimwe yego twabanye igihe kirekire cyane
yaje akora licence adusanga kuri SP Bukavu turabana igihe gito ntabwo twari tuzi ko tuzaba muri ndigira nawe ntiyari pasteli icyo twari tuzi twarasengaga bisanzwe nubu dusenga bisanzwe kuba pasteli so gusenga bidasanzwe ariko ubigiye amahirwe ngira ngo ndutayisira wivuze nguko ngo umuntu akura mu ngo munzego cyane cyane za gisirikare ngo niko no burinzi buba bwinshi ngo numuntu nawe uzamuwe sino kuzamuka iyo umuntu hawe ishingano aho abayongerewe responsibility ariko ntabazamutse ta promotion iba mu rusengero utekereza ko ayifite azadi kwishakira handi siba ahubwo kuzamuka ni komeza kumugaragu wabandi niko Yesu yabwiye abantu ngo bateke igishwa ngo bashatse kurwanira mu mitima batese n'inzu zamusimbura Petero umutima akavuga ati ntanga raporo kugihe niyo uzamusimbura byanga byakunda kandi raporo yatangaga nyinshi zabaga zimwe guhuzagurika no kuvuga amakuru imbere y'igi murabizi neza kuko yabwiye Yesu ati ngewe abandi bazagusiga ariko nje sinzagusiga ariko inkoko muri Mariko haravuga ngo yabitse kabiri ngo amwihakanye gatatu ahandi bakavuga ngo inkoko irabikamwihakanye gatatu muri Mariko niho bavuga gutyo Matayo ati zimpongera bitabo zose ninde uzamusimbura byibuze yansanze kuri service kuri gasutamo hoza harambira ngo nimukurikire ndamukurikira ariko ubwo bumenyi ndacyagufite ni ngewe Yohana ati aba bose aba ibyo bavuga ninde umwegera akicara hafi ye mu gituza ninge mwigishwa ukundwa ninge uzamusimbura Yesu ngo yarabindi haguzi zibitekerezo ziri muri bo nibwo yababwiye ngo yeme ngo ushaka kuba mukuru ngo urugaragu w'abandi ngo nushaka kuwa imbere ngo wimbata bose baratinya kuko batashaka kuba bagaragu kibashaka no kuba imbata ubwo bukuru batangira kutaburwanira kubera ko uburwaniye araba nkuko nguko rero turashima Imana ko turi muri service imwe pasteli Imana ishimwe cyane weruki wacu koko kandi twari kubana nawe ariko twari kumwe n'abandi bavuga butumwa sinzi niba Jedo yarakubwiye twari kumwe na Bishop Samirwa ndetse na pasteli Muzima nabo bari wacu ariko ubundi abashitsi baje turaterana twese cyane cyane wowe twari tugukumbuye twagombaga kuza ariko uracagaruka duhari turacahurira ahandi kuko n'ubundi twahuye turashima Imana rero yaduhuje nanone nawe na madame duherukana no kwindi gikorwa yibuka nacyo cyari cyiza nk'icungi cyo cy'umurimo w'Imana ndatinze rero kubera ko ariko nasezeranye yavuze amagambo akomeye kandi atangaje umutima wanjye wishimye hakika ya Mungu wishimye kubera ko Yesu yirukana abantu yabirukanye mu rusengero uru rusanzwe ariko ngagere umutima aritonda icyo mucumve neza ndaza kubabwira yinjiye mu rusengero ngo asanga ba profanye ku profana mu gifaransa nuko rwanduza kandi si mu rusengero indani ni igipango cyari hari hanze kuko ntibashoboraga kugurishiza mu rusengero bavuga mu rusengero kubera ku rusengero na parking na hari hanze hose ni mu rusengero ahageze ngo asanga ibintu ni byinshi ngo ya available ma de muto ndama ba le roulement de pigeon les mugissements de grands bétail oh les tintements des pièces de monnaie igishere ku kindi kandi nta kindi cyakorwaga yari iminsi mikuru cyane ya pasaka abatambyi bashakaga uburyo bwo kwiba pasaka nyirizina ibava mu mutima basigana na pasaka y'imihango yo kwigirizaho umutungo kuko muri bya bitambo na kwa kugurisha zanka na zantama na zanuma na zandungura babigiraga mu inyungu bazamuraga ibiciro igihe cya pasaka icumweru kimwe bwacya bya biciro bigahanantuka bikajya hasi inyungu zisigaye zikabizaho yego ntabwo abirukana ibusa nico bakoraga nimba kubera ko baturaga amafaranga amwe gusa na mashikeri muzasoma igitabo cyo gutegeka kwa kabiri mu gifaransa ni cycle nukuba umuyuda wese wari kantarange yagombaga guturira uwiteka ayo mafaranga gusa bazamura umuvunjo pasi akagera bakawuzamura bati nimba ishikeri yaravunjaga amadorari rwo n'urugero 200 ibe 300 kandi nyuma y'icumweru kimwe aragwa byajana ryarengaga tugarukire intama n'inka ntibashoboraga kuziguriraho iwabo ngo bazishorere byarabagoraga bagombaga kuziguriraho isoko ry'abatunzi riko baryita mu Rwanda abatunzi ni abacuruzi inka
bashiraho abacuruzi b'amagendo bicho gihe nyine gusa inka yaguraga amashikeri 300 ikagura 500 nyuma y'icyumweru kimwe harya bireka bagarukira pasta kibavamo yo kwibuka igihe bavuye mu Egiputa basigara pasta kayindonge cyo cyatumye Yesu azinga kagozi ntigeze bakubita Jezi na jamais battu Jean oya wera kazinze gahinduka nk'umugozi ngo kujya kwinkota ikebera mu giyombi umuntu wese wawurebaga ngo akayangira ingata habe n'igiceri cyaguye cyangwa intama yashikize iriko ntawongeye kwifata bankukanda gatoya bukeye nimara ndakomeza kandi gukunda rwaye mu mbona gutyo kunda rwaye bikomeye ariko ndakunze tuzamure Yesu binazarete haleluya kuryo umuntu arwara bakavuga ngo naburembe ngo nibamushakira mbata najye niko disketi meze bankukanda bukeye ntabwo yaturese ntabwo yatwibagiwe nubwo bimeze bitya ntabwo yaturese ntabwo yatwi inene sawa ntabwo yaturese ntabwo yatwibagiwe nubwo bimeze bitya sengero kubera ko bari baruhinduye urw'ubucuruzi ariko mu gitabo cy'ibyahishuwe ako kagozi yarakazinze ngo gahitwa nk'inkota ngo ikebera mu giyombi umuntu wese wakitegerezaga ntakabone ka kagozi kandi ntiyigeze akitwaza yagatoraguyaho imana iduha impano n'ubushobozi bw'ibyo dufite naho dukorera ibyo yabwiye mose ngo sifite iki ntacyo yamutumye icyo yari afite inshuro yakoresheje imana ihindura imiterere yawe ikayihindura imbaraga zawe bagera mu gitabo cy'ibyahishuwe ngira ngo ni kuri 3:20 ngo dore ndi kuruge ndakomanga ngo umuntu niyumva ijwi ryanjye ku bwende bwiwe akaza agakingura zinjiramuwe kandi nimara kwinjira nzasangira nawe hari umugabo utuye aha ku kibuye witwa Rutanga ngira ngo sengera muri restoration mu pasteur yaranse yaravuze ngo ushake ubwo muntu ngo ni umutungo gatozi ngo imana n'abantu batavogera kuko imana yo ushate wayemerera udashate ntiwakwemera naho umuntu we arorusha kuti ibyo umuntu yatekereza niho Yesu yagaragaje imbaraga bwa mbere ni mu rusengero cyo cyatumye arufitindaho imana igumbwisha aho yagaragaje igitangaza cya mbere ni mu bukwe uko yamakwe mwononye Yesu yigize ku butaha bw'ikana igituma yacu atavugwa n'ayandi yacyugije nuko atatashwe muri ubwo buryo kuko umuhungu w'ikana gasumwe washatse nuko hano Yesu ari rwo yatashe
ariko ayo mako yose abantu bahinduye igikristo ariko bakayakora mu gihe cy'agipagane nta Yesu ubu yarimo cyo mucumbe neza uzane nagize ngo nkanjije nyine uvuga biri ya pasteli mu kristo ngo yagize ibyishimo ngo avuye mu gikombe cy'icucucurufu ngo abone abandi bagenzi aravuga ati reka usidinje nyine muri uru rugendo ngo bimusubize intege mu bugingo iyi forme yo haba iki bintu bibiri haba forme na fo icyo hanze housing n'imbere nzange ibipapuro byapfuye bitagira agaciro kabishyira muri envelope nziza mu muhanda bayitora bagira ngo ni nziza nzange amadolari kayashyira mu cyenda gishaje habe n'umusazi nke yatora yagira ngo ni imirera ndashatse kubabwira iki rero foro isforme ishusho yo hanze igira kamaro ubonye umusirikare nubwo atazi kurasa baguteye wa muhungiraho ubonye umuntu wambuye tablier y'ikiganga atazi haba atarafite thermometer wagira ngo arakuvura inzoka cyangwa korera kandi atazi n'ikinini cha paracetamol forum igira kakamaro kandi akababwiye takintu cyahinguranye umutima kitabanje guhera ku mubiri nta wagira umutima mwiza afite umubiri mubi ikimenyetso cy'umutima kubera kutaje hanze ni umubiri kuko niwe uboneka uri muzumba neza yakivuze kiriya kintu ndatangara mumenye ko umubiri wacu ni coffre fort kandi coffre fort murayizi ni ka gasanduku bikamwe amafaranga kupfa kukamena ntibyoroshe none se imana yaduha amadolari y'umwuka yamurika ushyira mu kintu kitari coffre fort narwo nibanga akika ya muntu nuko nguko bimeze hanze hacu harakenewe imbere yacu nihizerwe biragoye kwizera imbere inyuma hasuzuguritse utashyiregeze kuvuga ngo abantu bene abo ngabo ngo nange nkabagaya ngo none se imana yo yareka kubagaya gute ngo habe nange nabagaye ngo na faste yakomojeho reka tugaruke kuco twasomye umuntu ufite umuhamagaro arangwa no kudasinzira umutwe w'ijambo ndakubwira ngo reka gusinzira muri uru rugendo nk'ukuri kwima uru rugendo si uko gusinziramo ikimenyetso simusiga cy'umuntu wahamagawe nutagira iroro ryo mu mwuka no mu mubiri iteka ryose kandi ibitotsi byombi birica ngashorera nkubwiye kwigisha nkava ariko ubusambo ni ikintu gikomeye ntibyabona iyo twiyarurira ku minsi mikuru muzirinde kwarura mugitangira muzagishyireho duke kuko hirya uraza kuhasanga ibyo ukunda kandi wujuje isorori buraho bushira nicyo gituma mubona abantu benshi barura byinshi atari ukugira inda nini ari uko ibyo bashaka babisanze hirya mbamaze kwica isahani nabi ubu ngubu bwana sifuwe sana ndi kumva za disikete ziza zasaze ariko mana reka zisubike gatoya tubanze tuzamurira imana yacu ibiganza haleluya amen hatukuzwe reka gusinzira umugondora josi muri uru rugendo nuko ibyo si byiza ndetse abahanga bavuga ko umwana agomba gusinzira amasaha 8 mu masaha 28 kugira ngo akure naho umuntu mukuru agasinzira 7 umubona abantu barwara indwara nyinshi zo gukenyuka amaraso nuko bakora cyane kigaze tubwira faste sunzu umuntu umwe ngo yari kuri computer ngo yashyize telefone hano ku mutwe halo ngo agira inyota atumiza fanta umve fanta fanta koka abantu bari kugira ati ko amaboko arimo yandika akanwa kakavuga akanwa iyo kayimoga amaboko niyo yayifataga bayiterekaho yirirwa burira turi toropure umugabo umwe arandika ngo ntidukore cyane ngo kugira ngo dukungahare cyane ngo ariko kandi ntidusenge cyane ngo tureke gukora ngo niho tukizwa cyane ngo guhuza ibyo zombi tukabibonera umwanya ngo nibwo buryo bwiza bw'imihindukire myiza ugasenga umwanya wawo ukanakora umwanya wawo ngo uhujije ibyo ngibyo ukamanaginga nicyo cyongereza cyonyine nzi kumanaginga ubihuje ubimanaginze ukabyegeranya bihinduka impinduka zikomeye nziza asifuwe sana simba uje gusinzira ariko ibitotsi z'umubiri byakoze ka butindi muri bibiliya ibi z'umubiri gusa nibyo byakoze kuri aburahamu yaracitwa aburahamu
siyashinziriye mu mwuka ico gihe imana imukuye muri uru wa karudara mvuze amateka natinda tumugaruraho gusa muzi uko yaje icyatumye azago nuko yatekereje ku imana atayiterura ngo ayikinge imvura ngo ayikinge n'izuba seramubwira ati mwana wanjye iyi imana yacihuye nakavura udushayi gusa irajwenga kandi yahura nakazuba gusa kagasasaka kandi gatoye irabaragara none nta ngusize ku mana kayiterura wihangane kuri amazi madaha bagushakira ndi kayiterura ku imana terura data yahinze bwira nimugoroba tugafukama tukayambaza esuku iraturusha imbaraga twe tuyiterura ngo se gutekereza gutyo gusa imana iravuga ngo nubundi nari ntekereje umuyoboro uzanyuzamwo ihumure ry'isi ariwe kristo none ndawubonye reka nkubwire imana igukoresha hari icyo yabanje kukubonana nk'igiparamiya sinkonkobosi simvura y'impangukano hari akazi kubonamo ka kandi niki kuzikurikiye iravuga ngo kuva none ntushobora gukirira muri iki gihugu basenga ibigirwamana na sotera ngo nzagukiriza mu gihugu cy'isezerano uzakwereka haguruka uje utazi arahaguruka ngo agere ahabwira imana ati ko warambwiye ngo uzangira umuryango munini none nkaba ngumbye imana yamubwira ati ndabibatekereza ari aburahamu ko ahubwo uruzaro rwanjye uzarumpera muri uyu mwana w'umugaragu uba mu rugo i Damasiko imana yavuga toya ni muri ukigirwa uruzaro rwawe ariko ngiye kugwa ikizamini ntiyahandi twasomye musafiri uriya njiyani watamani nyumba ya babako sikiliza sasa makengele yapigwayo huko juu kwetu utakuwako huko katika mukutano wa Wakristo uko mbinguni kwa raha ipita yufahamu utakuwako huko wakati wa kuimba wimbo mupya wa kumusifu mokozi siku zote Ricky Warren yaravuze ngo uyu ukora umurimo mu mpano yawe ngo ni byiza ngo ariko iyo wongeyeho n'undi utari mu mpano ngo ni ikimenyetso simusiga cyo gukura bwana sifuwe sana agi nimwumve neza ngo ugomba gukorera mu mpano ngo ariko ubakora n'indi myiza wumva atari n'impano ngo icyo ni ikimenyetso cy'ubukuru agiye kuvuga aravuga ngo quand vous mérissez spirituellement vous présentez un plus grand nombre de dons iyo umaze gukura mu mwuka ugaragaza n'izindi mpano nyinshi abantu batari bakuziho imarembazwe fata imfizi inka yiriza imaze imyaka itatu yicemo kabiri arabikoze fatiriza iri ibuguma ry'ihene imaze imyaka itatu uricemo kabiri fata imfizi y'intama imaze imyaka itatu uyicemo kabiri kandi bica ujye uzerekeranya ufata icyana cy'intungura n'inuma bizo ntubyerekeranye numara ufata ikizinzo inkongoro ziraza kwitura kuri iki gitambo ngo uhaye ikizamini ikizamini cy'ibitotsi uko umusinzira igihe cy'ikirengarenga ntiyigeze asinzira ikirengarenga kitari cyaza igihe cy'akagoroba turi mu itorero rya sanguna ya nimugoroba nicyo gihe abantu basinzira inkongoro yaza ukayigurutsa kangara yaza kayigurutsa ngo igihe cy'ikirengarenga agiye gusinda ikizamini ni igihe cy'izuba rya kibera inka ryarinda ubona mu mpinga abari mu mubande batakirimo baribona uri mu mpinga nawe ntaribona uhari mu yandi magambo riba ryareze ribasezerera kure ngo rigere nyine ryari rigiye kurenga ngo atsinde inkongoro ntiyazaga nijoro ngo afatwa ngo n'ibitotsi ngo by'ubutishura agwa agacuha arasinzira inkongoro iba yamubonye gahoro reka nkubwire uku ntidutinyirwa icyo turi cyo dutinyirwa ntidutinyirwa ibyo dufite dutinyirwa iyo tubamo kandi umuntu si ibyo avuga n'ibyo ari byo uwo ari we niwe muntu ushobora kubabwira amagambo menshi hano mugataha ntacyo mufashe naririmba igitero kimwe cy'indirimbo mugafashwa abandi kamandiko bakayandika ni ukuvuga ngo icyo ndi mu mutima nicyo kigaragara arasinzira inkongoro ibaye abonye igitambo
gisimbiho iracanduje n'ukuri abantu benshi bari gusinzira igihe cy'ikirengarenga ariko Imana idufasha cyane murembye yaravuze ngo mimi mwenye hatia nilikombolewa alipojitoa mokozi alizarauliwa na kukataliwa ili atupatanishe na Mungu aravuga ngo dhambi zimetungikwa msalabani alipojitoa mokozi aravuga ngo namwambata mokozi sitaki kumwacha kwa kuwa alinifilia Imana himbazwa ariko twazamura Imana yakibwanza haleluya dumu katika imani ngiye gutanga hariri 15 n'ukuri ku Imana natangaga ebyiri ngasarara natanga nyinshi sinsarare nasanze isonde ryaza haleluya ni ribi ngiye gutanga 15 dumu katika imani haleluya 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 umunani zirindwi nizo zinanira tuzamuri imana yacu haleluya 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 tusigaranye byiri ziradushiranye tuzamuri imana yacu bigaruka haleluya haleluya atukuze yesu imana ibona ko wasinziriye ari satani yabanje kubibona cyo ni mucumve ngisubiyemo imana igutura ibitotsi igushinja ibitotsi satani yarayonye kare muzika adahumeka cya kintu bashyira mu mirima bakashambika amakoti ngo ni umuntu inyoni zarakimenye iraza ikagira itya akajya kanyura cyatu umuntu araje kakaguruka gihe cyituze nta muyaga karuha kakabona si umuntu kakabona abantu baturutse hariya baratambutse cyo ntikihavuye bwaca mu gitondo wisumo kikaza cyaruha kikitura hano kubitugo umuntu ntavuze si umuntu ndetse ngo byaruha nk'inyoni kakorera n'ibindi birenze kuhitura reka nkubwire satani ukwaza abantu aza abantu imana imenye ivuga integeke zawe satani yarazimenye inkongoro niyo yamenye mbere imana itari yamubwira ngo wishe isezerano inkongoro yituye kuko itamba ushobora kwihisha ariko intege nke zawe zaragiye zishyira burya umuntu ahomba mu iduka mukagira ngo yahombye umunsi yakinze yari afite imifuka 1000 habanza kugenda 500 hasigara 500 akopfa 300 wewe kopfa yigendera i Mombasa asigaye na 200 atagiciye kwishura inzu akayakopa mu nshuti ye muzabonera amafaranga muzayanzanira agakinga mukagira ngo yahombye uwo munsi nawe yahombye wa munsi wa 500 mucumve neza uko imodoka abantu basuzumisha ugira ngo ni nzima ariko bazi kubita muri kontorori tekinike bati fuye ibyuma byinshi uko abantu barasinziriye ariko turashaka babona mu mirimo barashaka afite ikizinzo ariko ko baratura ibishito ariko ndata haleluya nigiye shizu bagikirengarenga reka nihute ngo urasinzira imana iraza yamubwira ngo kubera kutsinzwe ubwoko bwawe buzagukomoka imyaka 400 ariko bamaze 430 ese imana yibeshye imyaka oya imyaka 30 ya mbere bivugwa ko nta buretwa bakoraga imana yavuze imyaka y'uburetwa hariya kiri farao ubakunze wa wundi watumye yosefu yima akaza bagatumira na se yako ngo amari gupfa bakora imirimo y'uburetwa naho byabereye reka nkubwire ni ukuri turasinzira uburetwa bukinjira turahunyiriza gatoya uburetwa bukinjira kandi dusinziriye dufite amasezerano yari afite amasezerano dufite isezerano rimwe rikomeye twese duhuriyeho ryo kugaruka kwa kirisito bana batasifiwe abahanuzi barabivuze n'abandi bagabo buzi ubwenge barabivuze
hari umugabo witwa Litere yaravuze ngo Dieu ne peut pas supporter et ne pourra pas supporter non plus ce monde impie pendant très longtemps. Le temps vient où le règne des abominations prendra fin. Disobanuro. Je le répète. Dieu ne peut pas, ne pourra pas non plus supporter ce monde impie pendant très longtemps. Le temps vient où le règne des abominations prendra fin. Oui, maintenant, tu chauves. Quand tu chaka qui hangani, oui, yibza. Oui, y est-il comme ça qui est courant? On m'a dit quoi la délai? Alors, on va voir quoi Christ. Oui, je sais, il t'aurait dû voir. Hakikayam. Hakikou, on va voir quoi? Oui, quoi Cliff. Alors, on va tout ouvrir à quoi nous mousse. On nous mousse de fatigue. On nous mousse. Ngo kwiwa cha patimo ariwe Yohana ngo tuvugire rimwe cyari mwe ngo ngwino mwami dufite isezerano ryo kuzagaruka kwa Kristo kidusinzire dufite iyo sezerano hari ndi mugabo wa kabiri wasinziriye navuze ngo ndihuta hasinziriye Sawuli ari ku rugamba narahumiwe afite abasirikare ibihumbi bi kandi by'indobanure kuko igihe gucafata abasirikare ba RDF bagafata mu bihumbi bi bitatu batoranje ba paracommando bashaka bagasinzira si gitangaza kandi ntibasinziriye imuhira basinziriye iruhande rw'ubuvumo ku musozi witwa Zifu mu butayu hateganye n'imisozi yitwara Akila niho ngo bari bamaze kubwira Sawuli ngo niho Dawidi yahungiye Dawidi yohereza abamaneko amenya neza kuko araho aryamye azana nakagabo kitwa Bishaya chief iskoti wiwe arazana ijoro ngo basanga abantu bose basinziri ngo na Abuneri mwene Neri chief iskoti wa Sawuli nawe yasinziriye Abishaya aravuze ati none umwanzi wacu turamubonye tinda tikura icumu rimwe gusa pamanye n'ubutaka ningira kabiri ubimpore David aramubwira ati sigaho sishobora kwangura icumu kumuntu wasizwe amavuta ati cyakora tumucaginge uko abantu barasinzira baracagingwa kuri ku Imana yo mu ijuru umuntu wese wasinzira aracagingwa uko abantu barasinzira bacagingwa bazamwabura kandi yabakubaho yabo Imana igukuyeho igikundiro abantu barakuvogera nubwire ikibazo ntuzarwane n'abantu rwana nawe ubwawe kuko umukozi w'Imana yatubwiye ngo ikintu cya mbere ngo ni wowe ubwawe integeke zawe reka kuzegeka kuri rubanda bafite aho bahereye waracajinzwe ninde muntu utagukubita habe ufite umukongoto yakwica nimwumve neza umuntu ufite mashini gani bakayimucajinga niwe muntu umunyabwoba kuruta usanzwe ufite icupa yari mutera mu maso kuko nta kindi bakimutinyira icyo bagutinyiraga warasinziriye baracabura nicyo gito basigaye bakurira bakakuvugaho n'ibindi kandi nibagira icyo bakuvugaho reka kurwana n'abantu rwana nawe ubwawe umunsi bavuga ngo Muyoboke yabaye gito ngatangira kwiburanira urwo rubanza sinarusinda kuko ubwo imbakoje hagati mu ntozi n'abatari babizi barabizamura ariko umunsi mwambeshyera nsubira mu buvumo ndababwira uko Dawidi yabigenje akagaro kitwa kamwe kukaramutuse gukaramutuka cyane kakagarogotse ariko ufite inyogo cy'ikigorwe gukaramutuka cyane ngo karuha ngo gatambika n'umusozi uteganya naho yarari ngo karamutuka nabi kandi atari kwishyana byagututse wakuye ubwo aravuga ati ya uyu mugabo ntahora nyura ngaha ni yewe asubiye inyuma uyu mugabo ntiyatinyuka kuntuka ni yewe ngiye gukora ibintu bitatu ngo bwira abagore arabasezera biwe kitwongera kurana namwe ngiye mu butayu ku musozi icyakabiri abavuzaga inanga n'ingoma bacurangira muceceke ntimubwire kuncurangira uyu mwenda wa cami nambaye ndawambura umusirayi ushaka nawo wambare ngiye gusubira mu butayu nibagira icyo bakuvugaho reka gusubira mu bantu subira mu butayu reka guhangana n'abantu hangana nawe ubwawe icyo wanyazwe nicyo ukurikiranweho icyubuze nicyo binjiriyeho mu cuho watanze ni wowe watanze icyuho cyawe isuzume ngo mukuraho agacuba k'amazi ngo n'icumu bakeba no kumwenda kinyitano hepfo muzi icupa ry'amazi ni ijambo kuko abantu batifakigira ijambo basigariye mukunga
umukongo kabijambo kwa amasengesho kwa bakwerekwa kwa bihuduma kwa pasaka kwa banoweli habe n'umuntu twazanya n'imbere ngo tumusengere tukabona tumusengere mu birenge kaho bijya bivuga birenge bigisho bikora ibi ndabikunda cyane ariko nanone haraba bigarukira hari ijambo ryenda abantu cyo kiri ijambo amucaginga nitwa turi ku rugamba icumu giruga ngo ngari hakurya ikinyitanga ni imya no kwambara ni ibintu bidutase ni cyubahiro cacu iyo umuntu kimwabo umukozi w'Imana yakoze bwa buryo atubwira ngo ni mure nebe kimwabo ni kwasa ntutaberwe ikinyita rero ndeba bagikebye hano waseruka hehe uko abantu kibaberewe kibikwishije nta cyubahiro bafite nibyo Sauli yambu wagera hakurya Dawid aramuhamagara wabunera bunera bunera abunera tie atukuye kwishwa tiwigeze ucunga shobuja neza nkunda ati mbite ati se gashuma kambazi kashobuja kari barahebuye icumuriri reba kumwenda we Sauli ngo ayiwe ngo uvuze ko umwana wanje ninde iyo umaze kwambara imbaraga nabanze ubabera umwana reka nkubwire hakika ya Mungu aduize tu watutafuta mchana wote hawatatupata tumezingirwa na nguvu za Bwana sisi tumefichwa hawezi kutuona oh haleluya sitaogope Bwana wa majeshi yupo upande wangu nimezingirwa na nguvu za baba mimi nimefichwa hawataniona nilipotupwa na kuangaisho alinitafuta akanirehemu oh haleluya sitaogopa Bwana wa majeshi yupo upande wangu nimezingirwa na nguvu za baba mimi nimefichwa hawataniona tuzamuri Imana yashibiganza haleluya dore kintu cyabaye Sawira atangira guhanurira Dawid aravuga ngo menye neza kutanyisho bageze hano urandusha gukiranuka reka nkubwire kiranuka n'abatagukunda ari cyo bakuziza sare wavuze neza umukozi w'Imana ngo bashatse icyaha kuri Daniel hanze kuri tere barakibura ngo bagaruka kugishakira mu nzu y'Imana iho impamvu barayibonye harayibonye si yose bamujijije barayiremye tiyari hari ariko pasteur Simeon na pasteur Miyoke bagaheri wacu mu rugo badushakira impamvu bavi wacu bakaje kwa rusakane n'uwo sogokuru nawe uvuge sogokuru wawe uramuzi mutima bahava bakaja uko bazamuka tukagira kwa muri gaco tukagira no mu bahire tukagira no mu banyabyinshi tukagira no mu bandi tukagira mu banyarwanda n'abanyafrika bombura icya gusi wanje honyine iwanje gusa nicaranye n'umugore birahari turi babiri gusa nta wundi muntu wa gatatu ari birahari Daniyeli barashaka barahebura basubira mu nzu y'Imana ati turahebuye wabashakira kuri tere mw'abantu niho mwambarira ubusa niho musomanira mukagira ngo mwahawe freedom yo kubikora nyamara hariya niho hari ubutumwa nimba araho mugomba kwambarira neza no kwitwara ni hanze kugira ngo ababareba bahere ko bashime so mu ijuru yabivuze service Imana igomba gushaka mukozi w'Imana naho cyakabiri yamubwiye yaramubwiye ngo menye n'ukuri kuzaba umwami wa Isiraheli reba umwanzi wawe kukwimika kandi yaguhigaga cya gatatu yamubwiye gikomeye ngo ni wimi ingoma ngo ntuzangibagirwe cyatumye bivuga ngo aduize tuba tutafuta mucana wote hawezi kutuma Niwe Mana ifite byose. Niwe Mana ifite umurongo wa buri muntu wese.
umuka wawe ukatuyobora mu byo tutakagombye kugeramo tukabigeramo umuka wawe ikagwire muri twe atwigishe neza ibyo twumva muri kano kanya kugira ngo tumenye ko ari byacu bidukwiriye tugomba kugenderamo tukabyigeramo tukabikoreramo mu gihe cyacu cyose tukubaho kugira ngo imbaraga zawe n'ubwiza bwawe ukomeze kudutwikira iteka ryose Amen. Mana wetu asifiwe. Mana nishimwe cyane kuduhaye umwanya mwiza. Nari mvuze ngo atangira kumwatura amagambo. Aravuga ngo ni wimpa ingoma uzanyibuke. Cyo cyatumye Dawidi afasha urubyaro rwa Sawuli. Turi mu ntambara natwe. Cyatumye Pawulo yandikira Abefeso arababwira ngo nico gituma bivugwaho. Ngo wowe usinziwe kanguka uzuke Kristo abone uko akumurikira turwana n'ibintu bitatu turwana n'isi tukarwana n'umubiri tukarwana na satani niko Sosteni yaririmbye ngo satani n'umwanzi wawe yaguhugije umuremyi akubwira iby'ibinyoma nawe uramwemerera ariko avugira indi jambo ryiza dusezerere satani mubyiwe tugenderamo mubza hano mu bitotsi bibi dukurikira uwiteka isi ikindi nuko tuvuga igifaransa nanjye ndabizi ko abantu batacumva ariko nkaburira indi jambo nza gusobanura isi ni imiterere isi ni imiyoborere isi ni opinion uko abantu babona ibintu isi ni mode nico cyatumye umunyabwenge avuga ngo le christianisme n'est pas une doctrine c'est un mode de vie ntabwo ubu Kristo ari amategeko n'amabwiriza abisiraheli bayashizeho y'ubucogocogo kugira ngo bananize rubanda ubu Kristo si amategeko n'amategeko oya ngo ahubwo nuko umuntu abayeho wowe ukora uraruta wuvuga wowe ucecetse ukora uraruta usakuza udakora cyangwa ukora ibyo utavuga udakora ibyo wavuze reka mbabwire bene data imiterere y'isi iratwisha ejo bundi numvise akantu hari umukobwa leta y'u Burundi yihakanye ku mugaragaro ngo yagiye mu irushanwa ry'ubwiza agenda yambaye uko yakabaye yambara gusa uruhu rw'umubiri we ngo ashikare avuga ngo hagarara y'u Burundi nabisomye kuri WhatsApp Burundi buramwihakana ngo leta irahakana Burundi iravuga ati reka reka mu ndangagaciro z'Uburundi ntitwatuma umuntu umeze gutyo Uburundi buranga ariko uwo mukobwa abamwinjiye baramubwiye ngo kugira ngo ugaragare kuri mwiza umwe abaharane muri injira uko mwakabaye abakobwa barinjira nizo niyo mode de niko abantu babayeho ni opinion isi si imisozi ahubwo tugomba kwisigasira imisozi n'inzuzi n'ibishanga n'ibidukikije Imana yaduhaye hari ku isi yo bayivuga ni imikorere yayo nuko ibayeho kandi n'imyaka mikeya ndabahanuriye nitutaguma muri Kristo ngo duhindure imitekerereze n'imiterere tuzaba inyuma y'abazungu tuzasigara natwe dusoma imbwa ntibizatinda tuzazisoma barambwiye ngo nani Kigali abakobwa asiga birukana kuri siporo bafite imbwa igaraha akayizi ikamuherekeza akumva afite ifyeri imbwa yamuherekeje kimubizi mu makaritsiye ahenda hari imbwa igura miliyoni igaburirwa 200,000 bije yayo ku kwezi nazo zarakunzwe no mu Rwanda no muri Afurika kuko nti turi ni ikimenye iki gituma tukimeze gutya nka neza bukeye nuko tukiraha Imana idufashe cya kabiri ni imibiri yacu imibiri si amagufa si inyama ni ibyifuzo mu Gifaransa bita la nature pécheresse kandi Pawulo yavuze ngo ayiwe ngo ninde uzankiza ngo uyumubiri utere urupfu ngo ayiwe ngo ariko azakizwa ngo kubwa umwami wanjye ngo gadata Imana ngo unyuze umwana wayo yohereje hano ku isi ngo nibwo nzakira ariko ngo yakusinde urukanwa ngo ninde uzankiza uyumubiri utere urupfu reka mbabwe si umubiri nk'amagufwa si amano si amatwi umukozi w'Imana yatubwiye oya n'ibyifuzo bita ibyifuzo bibi uko abantu benshi ntibasambana ariko bakora za kare Saint Pierre kibasambana
kuki dushingira abahungu n'abakobwa babanye abatarasambanye imbona nkubone barasombanye baratindana kurya nta kindi cyasiga ico utoba gusa nti warwara sida ariko imbere y'amaso y'Imana urumusambanye ugupfa hakika ya Mungu nimushake muzabashingira ngo nuko turashimira Imana ngo umukobwa yarinze ngo bwari kigeza burinda gusegeza amahirwe Imana imuhishiraho abagendi benshi bari aha basi bashingiwe barabizi ko ndi kuvuga gutyo bagahita bapoint kandi iki kibabuze kuririmba ko ngo se nturuwanje suwawe twigenga utaramuhaga sizo nyigisho zanje ndashaka kubabwira gusa umubiri ukuntu udutera ibibazo cyagatatu ni Satani ariko muri ndi yarinze neza yaravuze ngo Satani na abadayimoni bazahunga mu masohe abisira bagurano azaza ngo aba bature kandi amahoro azatwara isi azaca intambara zishire ahindura ibibi byose bishya icyampakaza datinze umwami Yesu ubwo azaza turakuri ku Imana haleluya umwami Yesu ubwo azaza umwami Yesu ubwo azaza tuzamureba tunyurwe cyanyuma kikavuga reka gucuranga bagenzi tube masu duhore tumwiteguye n'ukuri data bujuwo ntawuzi igihe azazira azaza ngoko aya makuba yamareho duhumure dutegereze icyampakaza Imana imbazwa cyane Satani yize histoire pasteur ari periode yiswe ngo ni moyenage moyenage si moyenage kuko ni moyenage tuvuga ngo ni moyenage ni moyenage ni igihe kiri hagati y'antiquité na ta moderne ico gihe nico gihe idini rivumya nico gihe bashushanya ka Satani nk'ingende ikirizo kirekire utumwa tumeze gutya imihenga n'udutwe Satani ne pas c'est une caricature ridicule n'ukuyoza uburariya c'est un ange de chi ni marayika waguye ngo il a une intelligence sans précédent agira ubwenge butagira butagereranywa il a une logique sans défaut uko atekereza yangiza tikugira ikosa kuri we ariko ukagira ko yagiriye nabi ngo il peche ange toute situation à sa faveur ikintu cyose yagihindura ku nyunguze ujukena akagukoresha nk'umunyamaganya watunga akagukoresha nk'umunyabwibone wagira akakarisa gato ugahera uvuga w'Imana yaragusondetse wagira rinini ukagira ngo uri gihangange il fait changer toute situation à sa faveur umuntu wari yagabukine na bisanzwe iyo imuhaye ibyo kurya yibagirwa ko yanyuza umuntu wambaraga ibisanzwe yambara neza agatekereza ko atanyuzaho ufite amafaranga ntabe gisambane yo bamuzi agahirika indege kuza gusambane mu kindi gihugu no mu wundi mugi ikintu cyose gihindura ku nyunguze uzudara abana benshi bakakubera umutwaro uri umukene ntibige umugabo umwe yaravuze ngo yagize ibyago kandi nk'umwana nawe ngo kabiri yatsinze kubera ko uwambere yari yatsinze ntiyiga ngo kabiri ngo atsinde aravuga ngo yagize ibyago kandi ngo kandi umwana yatsinze ntimwumva ko gutsinda kwari kwiza ariko kubera ko batsinze batize bibaye ibyago wagira inzu ihenda ugatubukirara mu nzu z'abene wanyu wagera ugatangira kwikoroza no kwikankamura ko ntabo Satani ahindura ubwenge bw'umuntu yatamenye neza ku nyunguze wabe ingumba ugashakira abantu aho batari ugashwana n'umugore ngo niwe ngumba kandi mutayizi imwe muri barabwiye ku bitaro ngo mwembi murakora nawe turwana reka nihute nzasoze tuve mu bitotsi by'umubiri ndavuga ibitotsi by'umwuka nimara zose nta bindi mvuga byinshi abagore babiri barasinziriye ku mubiri ni ukuri kw'Imana umwe aryamira umwana undi aramwibwa barasinziriye bombi umwe aryamira uwe undi arasinzira ntiyaryamira uwe baragenda baramwiba kubera gusinzira warasinzire wishe impano yari kurimo undi arasinzira baramwabura
uko niko abantu babayeho kubera ibitotsi wishize wari ufite kubera ibitotsi bagutwaye icyo wari ubitse hakika ya muntu bose ni abanyabitotsi umwe gusa yaramurusha ubugome kwiba yibye umwana w'abandi n'icyo gusa ariko ibitotsi byarasaga ariko wasinziriye wese azayaburwa hari impano twagiraga twararimba gisigatitira volume yacu ya mbere abantu barabikunze kubera ko twayiririmbye dutitira dusenga iya kabiri tubaba tangira kuba star tangira gusenga ni fiyeri tufaranga twatangiye kwinjira ihinduka umukororombya iya gatatu ubu ngubu ni iy'isi usigaye uja kwiririmba ugahamagara hanze umuhungu aje wundi avuga ngo imigati yarabuze i Yerusalemu ngo abantu bajyaye i Mowabu ngo n'ubu yarabuze mu rusengero abari abarinzi ba gospel bagiye kurimba mu kabari abacurangiraga urusengero bari gucuranga muri boite n'ibindi byinshi yagiye avuga namwe mwiyongerere ndashaka kubabwira iki bavandimwe hari ibyo ibintu byacu bya mbere byari bikomeye ibyacu bya nyuma ijambo ry'Imana ratubwira ngo bizaba bibi kuruta ibya mbere volume ya mbere abantu barasenga iya kabiri bakirara iya gatatu bagahinduka abasitari kandi umuntu yabaye umusitari n'ifaranga ziboneka mbere y'ubwe ngo ntimuba mukimubona ninde muntu utaboneka nsoze mbabwira kino kintu aho ni ku mubiri kandi byazanye ingaruka hari abantu basinziriye mu mwuka sevure ndihuse sigana iminota mikoro imikeya niyo nihaye umuntu wa mbere wasinziriye ku isi ni Adamu kandi asinzira ku manywa kandi areba asinzira mu mwuka yiwe na Eva Imana yarababwiye ngo iki giti kimenyesha ikibi n'icyiza n'icungura ubwenge ntimuzakirye ariko inzoka irarambarara hasi irababwira ngo ni cyiza babona ko ari cyiza ku manywa sitoroshe batunze ngo bakiyoberwe ni ku manywa y'ihango ku manywa ku manywa yaraje arababwira ngo se mwemerewe kurya ibiti byose atinye atusize kimwe gusa satani atawubwiye kiriya mu kirya ngo mureke ibi kiriya ni cyo gikuru Imana yanze ko mumera nk'imwe muri zo bibiliya itubwira ngo Eva ngo atangire kubona nyine kibaye cyiza reka nkubwire ko yuje kugwa mu byaha ugushwe n'ishoro usanzwe ubona ugushwe n'umugore mwari musanzwe mubuturanye muri karitsiye mwaririmbanaga intambuko yiwe nyuma y'imyaka icumi ikaryoha kuruta iya mbere y'imyaka itanu ho mukubitije ati kandi ati n'ukuntu aza ndeba nawe ni njyewe winaniwe iyo mutima ugiye guhenda umuntu umwuzuriza umufuka utuzuye ati n'ubundi nije uyu mugore ndamusabwe iki kuruta uwazi yajya nyishimira kandi yaranyivuje nije wifashe umuntu ndagushwa n'ibyaha bya kure iyo umuntu yasinziriye mu mwuka agushwa n'ibyaha yiba amafaranga yari aho asanzwe acunga arenganya aho yari asanzwe abika yanga abo bari basanzwe bahanye ibyanzu bakoroga n'abarakoranaga kandi hawe wowe inzoga n'itabi muri we abantu barwanira ku gatuti kandi kari kabakwiriye kubera ko basinziriye ku manywa bafite impamvu zingana ururo zasobanuka mu bantu ntizemerwe ariko intambara zose isirayeli niko yavuze ngo nize umwuka ngo ariko ingaruka zose zikaba iz'umubiri toutes les guerres sont spirituelles tandis que les conséquences sont matérielles ibi byose dupfa iyi mitwe yitwara gisirikare yica abantu mbere ibanza gupfa mu mitima ikabona kugira ikivuga ngo iri mu irwanira ariko kitari cyo bazabuko haramu zica abantu kujya bapfuye imitima si bo mvuze gusa n'iyindi mitwe yica abantu niyo mvuze reka mbabwire kino kintu soza abisirayeli barasinziriye bagenda imyaka mirongo ine ku rugendo rugufi kandi hari ku manywa izuba ryaravaga kuri ku Imana Mose yarasinziriye Imana yamubwiye ngo natunge inkoni ku rutare akubitaho kabiri kubera uburakari amazi araza ariko Imana yamubwira ngo tuzakandagira mu gihugu cy'isezerano uzagwa imisozi ya y'i Mowabu umaze guhagarara mu mpinga y'umusozi wawe wa Pisiga watereye ijisho he hakurya ya Lebanoni warebye neza utuzi uruzi rwa Yorodani ngo yarahagaze arareba Imana yamubwiye ngo dore ihunda ari kuzakugezamo ngo ariko kubera ko ntiwigeze wereshya izina ryanje ku mazi y'i Meriba yarasinzira ariko hari abantu babaye maso mubiri bakiza igihugu nimara mvuga babiri basinzi babaye maso mu mwuka bakiza igihugu Nehemiya yabaye maso ku mubiri aza gutandura ibishingo ukuntu bingana
ngo yajagira aho ngo ba 10 tazi ifarasi bajanye ngo yajanye nimwe gusa kugira ngo Rwanda batabimenye ngo habe na bene wa Yerusalemu kigeze ababwira nijoro abamaso akiza Isiraheli asana inkike zari zarasenyutse ndibone ihuta simvuga birebire bona wito sifiwe abona abantu babaye maso kumubiri nkwa maserusi yabaye maso kumubiri nijoro bitose birashira abandi basinziriye hafata igitabo cy'ubucurabwenge hareba amateka uko agenda hasanga havuga ngo Bigitani na Tereshi inkoni z'umwami zaramugambaniye ngo zimwice ariko uwo mugambi uvumburwa n'umunyagano witwa Mordekayi kandi ubusesenguzi bwa cyami na enquête n'abatasi barabirebye basanga n'ukuri kimenye imenye Bigitani na Tereshi baramanitswe ariko si umuhungu Mordekayi yahawe iki arekera hamagara umuntu ari hanze ngo se Mordekayi niki hawe nuba maso mu gicuku uzamenya ibishingwe uko bingana mu rusengero uzamenya ingano y'ibishingwe mu gihugu uzanga uzamenya ingano y'ibishingwe muri quartier uzamenya ingano y'ibishingwe wawe mu rugo kubera ko babaye maso ikindi kandi uzamenya ibyo utakoze neza mu mwanya wawe nibwo batumije Mordekayi kugira ngo Isiraheli niteka bari barikiriye Hamani riburizwemo reka nkubwire nuba maso hari ibyo uzaburizamo hari iteka ryaciwe ku bantu uzaburizamo nuba maso reka soreze kuri abo ngabo navuga benshi soreze ku bantu babaye maso mu mwuka nitumara ndakutamba bukeye gatoya mbone gusoza Imana ihimbazwe cyane tuzamura Imana yacu ibiganza haleluya Bwana wetu wasifiwe hari abantu basinziriye babaye maso mu buryo bw'umwuka hakika ya Mungu kandi basinzire mu buryo bw'umubiri ndavuga abantu babiri gusa ndavuga Samuel mvuge n'abakobwa batanu b'ubwenge n'Imana zose ndanarangije sinenda kubirangiza Yesu ntiyabirangije na Paul ntiyabirangije na muyoboke ntiyenda kubirangiza nuherekane tuzakomeza kuvuga kugeza igihe Yesu azagarukira Imana ihimbazwe Samuel yarasinziriye kubera ko ari umwana w'isezerano nyine rero musabye ngo numve umwana nzamugutura Imana iramwumva imuha ana ayo n'amateka sinyasubiramo kicaye kwa Eli uwiteka ati Samweli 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 asinziriye ati karame mwana aho kwirukira kuma na yaratarabimenya akirukira kwa Eli reka nkubwire wamagawe n'Imana ariko uracyafite urujijo rwo kumva ijwi ndashoje ngiye gusoza Imana ihimbazwe cyane ubwa kabiri rwa gatatu hera amenya ko ari Imana uwo muntu naguhamagara umubwire ngo karame mugaragu wawe ari hano ngo yitabe Imana yamubwira ngo nukuri genda ubwire Eli atinya kumubwira ariko yaje kwiba mwaramubwira ngo amakuru azumvikana hano amatwi azayumva ngo azacura injerere ariko biramenyekana ngo uhereye Dani ukageza i Berisheba ko Samuel yarundukiye ubuhanuzi bw'Imana iyo uri maso mu mutima habe niyo usinziriye Imana irakuganiriza abakobwa batanu hari ibintu bitandatu bari bahuje n'ibipfu kandi n'abakristo barabihuje ariko hari ibyo badahuje icyambere ngo bose bari abakobwa nta muhungu wari ubarimo twese turi abakristo nta mupaganura aha icya kabiri bose bari bafite amatabaza twese dufite za bibiliya tukagira na telefone zirimo bibiliya dufite za WhatsApp na za groupe z'amasengesho tubaho n'inyigisho zo kuri WhatsApp ndetse no kuri YouTube rero mundi cyarasibye iminsi itatu ku cumweru dusohotse ngo n'umuhungu umwe dufite n'uwo dufite mu cyaro aranyegereye ati muraho nitwa Samuel ntabasi kunda kuzi twari nk'abatatu cyangwa bane atoya tena nifite kibwiriza cyawe none ndakubonye mbona urasa nk'uyu muntu ngo azane yo telefone sanga ni ngiye wenyine ndese wese ushushanye uhuza uyu n'uyu ati nabihuje none ga ututuntu twaje kuri WhatsApp kugira ngo hari sho gushoboye uburi inyuma uruwo kugirirwa imbabazi kuruta abandi bose Petero baravuze ngo none usu umuntu nako Pahoro n'abarana baravuze ati muzane tubatambire n'Imana zatuzindukiye para tereka
na Petero byamubayeho kugira ngo babereke kuko badakomeye ngo bambura imyenda baravuga ati reka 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 twebwe twakoze ibi ngibi n'Imana ati cyakora ntitwenda tutababwiye amakuru Imana ntigeze ibazwa mu biti ibi ngibi musenga n'amabuye muri bo bavuye imvura mu bihe bitandukanye kugira ngo mweze umwe ntizikora ibitangaza yafashe n'abanyamahanga barakunda barayumva niba kugira ngo hari icyo ushoboye bazaba bagusheze uzasubira mu cumba usenge ko ntacu ushoboye dufite ibyo byose ariko tubihuriyeho icya gatatu dufite ntabwo sama tabaza bose bari bakeneye gushakwa twese dukeneye kujya mu ijuru icya kane bari bahuriyemo bose ngo barasinziriye tugera twese igihe tugahunikira icya gatanu bari bahuriyeho ategereje umukwe ategereje Yesu ko azagaruka ishaka gatandatu ngo bose bumvishe agasaku kuko twese tuzasumva disikete tukumva n'indirimbo n'inyigisho agasaku karabaye bose baricu itandukaniro ni ibintu bibiri bamwe bari bafite amavuta abandi batayafite ishaka kabiri bamwe bari biteguye bategereje biteguye abandi bategereje batiteguye itandukaniro ry'abakristo ni amavuta kurya ijambo amagambo arangana kijya kiyaryosha ni amavuta indirimbo zirangana uburyohe ni amavuta twese dutekereje kujya mu ijuru ariko ntitwiteguye kimwe ndashaka kubabwira ko abo babaye maso mu buryo bw'umwuka kandi basinzira mu buryo bw'umubiri ndangije nkubwira ngo iroro turi kwica iroro turi kwica haba mu mwuka haba mu mubiri Imana igukangure ariko nawe reka nkubwire hari igihe tugira ibitotsi kubera akazi kenshi wagira ngo urabyuka kuri kw'Imana telefone yawe irwahiri umuntu araruha ku buryo atabona igitanda kubera ko amenyereye icumbi uko kwingana n'ingano y'igitanda ugaterera ikoti hariya kubera kuruha yarebye televiziyo n'imbuga za WhatsApp zatuciye umugongo nk'uyu munsi abantu bashize bapfuye abandi bakwata amafaranga utari bubone havumbutse n'andi makwe mu miryango uhagarariye abana baguterefonye ko nta minerevari amaso yabyiringiye arusha vimusozi ibitotsi byakwishyura na raporo y'akazi ufite ideni kuri banki ushobora guteza inzu uhenda kandi bagutinyira itangaza kira seba mu bantu bari bakubashye mugore ntaraje kudefuriza no gukora iniforomite y'umutwe n'inzara n'amayelene ngo bijyane nk'ensemble ibyo byose nturabibona ntubifite karyama kwicura bikakunanira tangira gusenga ukavuga ngo mwami imana ukayura gatatu usenze rimwe hakaza imvange reka nkubwire ntiujya mubona ko rezo ya telefoni ibura umuntu akayishakira iboneka alo ntabwo kumva neza reka alo alo nubona birananiranye byuka uve mu cumba wambare nk'ubuzindutse uje muri sitaro gushaka netiwake ibintu byose birashakishwa abantu bakoresha ibyombo bagera bakurira igiti kugira ngo babone netiwake ariko twebwe duhunyije nuko turasinzira ngo turaba dusengeje ngo murukerera ukareba WhatsApp ukumva radio France Inter WhatsApp isaza zirageze ukajya muri dushe urwana n'akazi bukira kandi shumenyereje umubiri wawe nuko niko umenyera reka nkubwire bene data uyu mubiri tuwukoresha cyo cyumiri nzavuze ngo namwe maso yanje namwe matwi nawe munwa mubiri we mwese mushimisha wankuye mu ngoyi ntizaremwe zose tumushimye imibiri yacu yarindwe n'imitima bitazaboneka mu mugayo reka gusunzira muri uru rugendo imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo iduhana n'imigisha bankukanda kene tugiye gusenga sivuga ngo imana itwirukane ibitotsi ahubwo twirukane ibitotsi hari igihe umugabo umwe yambwiye ijambo rikomeye bazi gucuranga yabonye abantu bafite ibyapa ngo barimo bamagana sida barimo bamagana sida ngo umunsi wo kurwanya sida sida turakwamaganye turakwanze none harabareba arababwira ngo se sida iri ku musozi ngo bakwiyamaganye ubwabo kuko ari bo bayirwaye bakanayanduza ndashaka kubabwira iki ntidusengere imana ngo idukureho ibitotsi twenyine tubyiyambure imana ifasha uwambuye ibitotsi ariko ntikubyusa ndi ku rugi ndakomanga ukingura ndinjira mu wiwe bakukanda gatoya dutambira imana
Abagutumiraga kera batangiye kusumbisha abandi izo bavugaga kera urabivuga ariko tubuka ibaye wowe umwimerere wawe wararangiye asigaye fotokopi yawe usa na wowe ariko si wowe nyakuri hari aho washakaga kugera ariko wagarukiye mu nzira reka gufana inzozi kuko inzozi z'abantu benshi ngo zirukiye mu nzibutso bataradishyize mu bikorwa imana izi gufasha uyu mugoroba idufashe urugendo rurakomeye ariko umurimbyi yaririmbye ngo inzira iraruhije mwitange mutazanarirwa mukigenda murye umutsima utera imbaraga munywe no ku mazi y'ubugingo agiye gusoza aravuga ngo nuko mukora imirimo yanyu ngo nzajya mbafasha mu mibabaro uwitanga ndamugororera ndaza vuba umuseke utambitse mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo mana ya Foursquare mana y'abakristo bateranye mana y'abakozi b'imana batwira ijambo ryawe mana yanjye uhagaze ahangaha mana y'abagabo n'abagore.